Nk'uko babivuga, umunsi w'inyendo iyo wageze n'ibiti biranyerera, na nimero y'uwo mumotari yahise iba ikibazo. Kandi koko mu byumvikana, niwe muntu twari dukeneye no kurusha abandi, kuko niwe wari kutubwira aho yakuye Yannick, ese yari ari muri situation imeze ite, yari kumwe na bande, mbese n'ibirambuye kuho Yannick yari ari, twari kubibwirwa n'uwo mumotari. Mbagera mvuye guhindura imyenda kugira ngo nitugire n'ikintu tunabona. Ngiye njye ugenda basi mwibwe niyo mwana agira mugasigara hanga muri gushaka n'ikindi kintu munakora. Tari mutari. Sindi nawe ufite umubyeyi usenga ngo abe yasenga Imana itwoherezaga nimero. Ariko nta n'umwe. Kandi sifu. Ahantu basenga se suzi ko berekwa? Tushobora kwereka nimero. Ku buryo umuntu yasenga nimero zigahita zimwereka. Bijya bibaho. Bijya bibaho. Ujya numva ngo bibaho. Numva ngo bibaho wenda twabigerageza tukareba niba bikora. Babwiye abawe se. Ntiturakaranye umuvano, ntiturakaranye cyari igitekerezo. Nyine ni mbere yo kubona. Ni bibira bawe. Kandi igitekerezo ni intanze. Rusuko uko mutagiye kugira. Igitekerezo se wakihereye. Awoda. Awoda. Ngo se nimero irakenewe kabisa. Nimero irakenewe, nimero irakenewe cyane. Uretse. Nimero y'umutari. Turi kuraye. Nge nicyo kibazo mfite pe. Kurana nani kindi kintu. Ibyo turi kwibaza natwe. Nose turi kubyibaza nawe ukongera ukabibaza. Natwe nibyo turi kwibaza. Komana we ariko itonde mutaraza ntiwamwishyura kuri telefone bakwishyuze oya ntabwo baranyishyura mwishyure mutari yikomereze mwishyure mutari yikomereze uzane Yannick nijoro wamugane wamwishyura kuri telefone yego ntuzibereye ariko nibyo nagozabura mana we ndi muri bamwe ndi muvuvu uretse mu gitondo cyagiye tujya hanze nshobora kuba hari nimero na sibye imana ifashe ni imana idufashe pese gite unatangiye uzi sibyo mu buzima ari dore nkasangana gari umusanga iri saa moya gutyo tumva ni masanijo aho ndi kintu kiri mu masanijo uskaje tukiryamyo yaje turyamyo mu masanijo ndi gukekeranya masanijo nose mvuze kari cyanyaga ni masanijo ye nicyo niwe hawe ni mbonwe ibiti yaje turyamya yaje turi kunywa inzoga hari nose ari amasaha yari sangaye saa saba z'ijoro ariko se umuntu uri kunywa inzoga amenya amasaha wese kunywa inzoga zabacanze wewe muracyari muri hangover ujye mwinywera amazi n'amata ngo nive nayo wese uko kugira ngo mbone na mesaje zikenewe ndi kubona iza runo rucucu mbwiwe ngo turateka iki cyangwa nizi mutari nyine iri nizingizi mpamagara nizingizi wese Alo? Ni matari turi kuvugana? None se? Amakuru se? Oya nacyo reka nkubwire niba utwaye reka mbanze nkubwire ikintu nashaka kukubwira ugire wumva uribuka hano nimugoroba wazanye umuhungu ahantu hari hari abajama batatu yasinze hariya none se wambabariye ukigwa nka basi n'uwo mugenzi uhetse ukamushyira hasi ukaza tukakubwira ko hari ikintu tugushakira koko
ye mata nukuru wa mugenzi mukuru yo turamwishyura si wa mwishyura iyi wa mwishyura wowe se wa mwishyura ikintu narasaza muruvu umuntu yatumugenzi yangaje kumva ibyo mumubwira bari mushamo gaciro ari kwa mugani ntago umuntu amuza nanu uje ngo kumubaza gusa sibyo ahubwo wamubwira kaje kugutwa wamubwira kaje kugutwa nabwo yabyumva neza kuko ntago umunsi wose yakwirwa ategereje ngaje kumva yaguha umunsi kandi yagwa nimugoroba masaya bari kudusiga ngaho bari wo muhamagara none sinzi impamvu igitegerewe wo wamuhamagara nakosore twese turabizi ko mungana niwe muntu uzi kuvugira kuri telefone uzi no kubaza ibintu bijyanye nk'ibyo twese turabizi turabizi ntabyo azi kajya ndamubwira ngo meruka reka azi kuvugira kuri telefone akomoka ibintu tumaze kuvuga akanya usi tubyibagirwa umva mubwire mbanabangiye wana mbana umva banze wumve mubwire aze tumubwire tumubaze ukuntu gahunda zose zimeze kumubaza kumvika ko tutagiye kumubaza igitego nawe kumubaza yabyeze turavuga kaje kuko wewe inkora Yani turamufungwe shot turamufunga Yanika vuyemo sha Yanika ndutangirira ariko vuyemo se umucamanza wowe ndutangirira ndutangirira nyine umva nubwo abazanya kavuye ariko ibyo ari kuvuga nibyo ngo nibyo nibyo nyine ndangirira none se nese sa tase tubonye ikizibiti mwe muri mwana iki ni ikizibiti cyambere ahubwo Mutari niba tugira ahantu yamukuye atubwire se ahantu yamukuye situasiyo imeze ite ese ntabwo wabona abana batendetse wabona abatendetse wabona abana batendetse ikizibiti cya mbere urumva dushobora no kwita tubona niho mugana iki gifaransa gikwehera anzara muri kubyina dombora arimo solo france aha wowe tubwire niba reze shoferi yaje reze shoferi yaje Araje se cyangwa turimo turabira Araje ariko byo France ajya Arabyemeye ko turacyafite urugendo rurerure Toi ne panel les chauffeurs Oui tu as communiqué La maladie Oui tu as communiqué Ah j'ai vu ce que tu dis France Tu as communiqué avec les Avec qui les chauffeurs les motocyclistes Tu connais le flat le Bien joué Corée congolais Et néo Wiji Congolais ou Belgique Niyo yiye France. Oui, oui. Moi, je connais le français. Tu connais? Oui. Tu connais? Non, mais good. Now, no, this time is not time for joking. Naje je zama kongereza. Erega ka dusebure. Ako tudasebure tubonye motari, use twa tuzi ko turi mu rwanda. Twa tubizi. Reka kane ka tuzi ko tubonye. Warubizi. Tukabyaze n'umusaruro. Man, ikintu cyo kwambira n'uko. Yenda bizima marasenga, mamarasenga uyu munsi. Umunsi ukiriye senge tuse. Sifu. Gitego. Igihe dufite ahangaha turacyafite urugendo rurerure rurerure rero nimutangira guselebura tukaza no gutsindwa biraza kutubabaza kurusha uko twakwicara twitwishemo ko tutaribuze gutsinda basi ahubwo mutari tumubaza iki icyo kibazo twari kugira mbere muzikire bazi tumubaza kuko nanone tugomba kubipanga ku buryo tete tubona mu mutwe ahita atangira kuku ok mwe mwitonze mutari n'abakigera ahangaha twebwe turamwereka ko nta kibazo dufite kuko mbere na mbere twanamubeshye nta kibazo ari kwibwira ko aje hano gutwara umuntu kandi tukamaze ikintu cya mbere turi bukore turabanza nyine duse nk'abari kuganira nawe tumubaze uko akazi kagenze mu gihe
wowe utarasohoka. Niyo twebwe twaba dusohotse tukavugana nawe hanze, noneho tukavuga ko uyu nguyu Morgan ari kwitegura kugira ngo bagende. Noneho muri icyo gihe dushobora kuza kuba turimo turagenda tugira iki? Tumukuramo amakuru. Buhoro buhoro, buhoro buhoro. Murabyumva mute? Abamotari ndabazi. Jyewe niba mutagiye kumuvugisha, mwanuma byeri. Je nkaza nkamuhereza nibwo amakuru amuva mu neza. Yese amakuru ni nayo dukoze. Oya tonzi ziri cyane. Oya ahubwo twamushishisha. Ngeze muri 30% n'igitekerezo cyane. Ariko ubuhungu kuba bagenda bihuta. Mwanitse nkaza nkamabwira igitekerezo. Ko muraza kugishima koko. Ko muraza kugishima. Mwebwe murabanza mu ntume byeri. Abamutangiye ndabazi. Sibyo nitaba byeri. Sibyo nta yanga dayinywera. Sibyo ntimugire ikibazo mu byeri yanyira pfubusa nta yanga dayinywera. Amafaranga sura yafite twabuze nayo kwishyura umumotari ngo aze akatira ageze urabona yabyeri wowe ugumva ukuntu bimeze igitekerezo ufite reka nkwereke sifre rero wa Mungani baravuga ngo tujye tubagarira yose nago tuzirizamira uri kumva ikintu sifa vuze nicyo wishaka kuzana ibintu byo kumutuka nago ndi kumushyigikira abanza wumve wowe banza wumve igitekerezo cyane wa Mungani nanjye ngije kuri 30 y'igitekerezo none utangiye nawe kunca mu ijambo ariko mujya mumenya kandi njye ufite amashuri menshi hano muri manga muri ndege warize wasoma kandi we ibyo ngibyo ntabwo twabivuga ko twese turi mu kibazo kimwe ahubwo wambye igice uvuga ni ibintu sifa vuze ngarusuka agiye kugura byeri nibyo ni senyisa gusa ntabwo ziyemye cecekazi teze vure banane dushobora kugira urukundo tukabwira motari ko bagiye kumuzanira icyo kunywa kugira ngo nawe urabize abamotari bagira n'udustory atubwire story ariko tugenda tugira iki tumwinje none icyo sifa ari bukore aragenda kunywa amafaranga ajyanye amujijishe twebwe nitumara kubona birangiye aribwo sifu aza kukwerega umupango sifa nahari ashobora kubiriza amanyete anyete yanayica ariko umupango ukora neza ibintu ari ibyanya byo buriya ntugira ngo none se ubungubu bavumbu yakahita abwira ati iyo byeri irihe sinahita nyinyarugana se byeri ni 500 nta nubwo rega mbese se wanayisubizayo wayizana ukayisubizayo nyuma yuko guhaye amakuru tutayipfunduye ukayisubiza ariko buriya iyi sex ntabwo uzabura igitego aho kitego waba uri umuntu twemera ukabura sex mama wakubye yari afite inyuma waba uri umuntu w'umugabo twemera kabisa uhagarara ku bugabo bwe noneho cyangwa urashaka no kugurisha na telefone ya Morgan turakiveho ngagurisha telefone yanjye telefone ko yamenyereye kugurisha se akatuzanira muri izo byeri n'amandazi sifu ngese ubwiyo unaelewa? Ndio ni maamuzi gari ya mute. Oya. Tubatoka nyuma ndio kwa gakenyo. Uribushi. Umva ko ni ibintu bimeze. Wowe tugiye gukora ibyo ngibyo. Amafaranga twayabuze none uri murazana ibyo ngibyo. Wowe uramujijisha. Mutari umubwire tumubwire ko ujye kumuzanira bye. Unamubaze n'icyanwa. Unamubaze niba kanakonja kari bumwe. Ugende usoho kugende none ashaka kugiye mu baturanye. Ese nkazanye ibyo bitwaje. Urakaza nishikise gite. Ubuje telefone. Agwanga. Twariye. Mwe karakabiri ndazi rimwe ka wazanye uje runo kudusembura. Iri ndazi ringana nka biye. Wundi se rari ndazi rwa ngahe? Manda ndazi yarayenzirika. Misembura yarayenza. Rigurugira igize kurangahe? Misembura yaye. Nigize kurangahe? Niyo mpamvu none wazanye amandazi nabyeri kugira ngo bigusemburire mu nda. Bira bintu suka ni misembura. Fata pakima yo kubitaho ni ya mitsingi. Shahoko wowe na Morgan mugira ni ringa ise kurigura na gushyira ya transport sinatezaho aha reka nicecekere niyo mpamvu mubyibuha dama mufite imbaraga motari wawe ntiyakubeshye motari wawe ntiyakubeshye ubu ngubu igihe aduhaye n'icyarangiye none ndiri kuma byasaga nkaho ari agatambwe dushobora kuba tugiye gutera kuko umumotari wari warayuzanye yanike yari yemeye kuza icyo twebwe twari tugamije kwari ukumukuramo amakuru yose yadufasha kuko muri ako kanya twari dufite ibibazo bitatu twibazaga kandi bigomba gusubizwa n'amakuru umumotari araduha icya mbere kwini ninde ese koko yanike yamubonye ajyana n'uwo mukobwa ikindi situation yose yari imeze ite ajya gufata yanike ibyo bibazo kubisubiza byari kuduha umurongo wo kumenya koko ibyabaye none se buriya uriya niwe ngenda mwibuka neza niwe mubyeri wunga ngenda mwibuka neza
isura ni iri yatabona turo bwa mbere cyita byukanye ahubwo urabona ari mukumenye cyamo kagashake gusanga shiramo Genda na degaje. Sine integaje cyagiye. Ntari. Ugabanye kuvyo rero muri. Mwaramwe. Amora mu. Yego. Amora kabisa. Wakoze kwagira. Wakoze kwagira turagishimiye. Sawa wakoze kwagira. Umuntu ngiye gutwara sari? Oya ngiye gutwara byo. Hari narayimara kora. Baritunganya. Moga. Yola. Waza. Mota yarageze. Sawa tugende se. Mota mbere yuko tugenda se. Yuko tugenda mbere na mbere turagushimira ko wazimye ingenzi wacu ngira ngo urabyibuka muze nyasinze ukamugeza hano amahoro kabisa ntago amwambuye nubwo nakinye rafite ariko ntago ari kuri kimwambura ariko turagushimira kabisa kimwe cyo cyambere tugushima kandi tugashima n'Imana yagukuriyemo rero ko rero nyuma yuko umugeje hano bwarakeye ukeye kabisa twahuye n'ikibazo gikomeye nawe kandi cyakubaho tubaze ngo icyo kibazo ni iki niki se urwaye mu rukano kanye kugitego ni babasha kubisobanura neza tukujya mu nyine nkuko twabikubwiye byajoro muzana niba ari shitani nyine ni byabyago bigwira umugabo pe kandi nawe uri umugabo ndabibona yajya kubona kwa mu gitondo baramujyana banjyana twagize ikibazo rero mu gitondo twumva baradukomangiye twari tuza baribo twabyutse nk'ibisanzwe tugeze ku muryango dusanga imbunda zimeze zitya dusanga abagabo bambaye amakostime bari hariye dusanga abantu bavuze uti jyangaho ugende urashinjwa gusambanya umwana urumva icyo kibazo koko none ikibazo rero hano iyo ngiyo ni inkuru twaguhaga ntago ari ikibazo ahubwo ikibazo mvuga ntiyakikubwira ikibazo nyine ntabwo kiri umuvandimwe wese bamujyana bamushinje ibyo ngibyo byo gufata umwana tuje imyaka noneho twibwira nk'abavandimwe biwe turimo turashaka ukuntu nyine urambura amafaranga y'abavoka ni ikibazo tugeza kubashaka turimo turageza ukuntu twamushakira ubutabera nyine noneho kandi turi kugenda dukusanya amakuru gake umuntu waba ufite connection nyine baba afite ahantu bahuriye nawe baba barahuye kuri kiriya gihe rero na leta nayo iri gushaka amakuru igenda ireba umuntu bafitanye ahantu baba barahuriye nawe natwe niko turi kugerageza kandi uri mu bantu bamuzanye twajya tumenye ngo umuzana byagenze gute ese wamukuye he hano wamukuye situation imeze ikibazo ni mukuru umukobwa wamusanga udufashe ukabasha kumenya neza amakuru yimbitse shacya aba ari ikizibite cya mucyura pe cya mugarura rwose twari twishima rero mbabwize ukuri hano mukuye ku muhanda acyana yasinze basa abantu bamusanganye nabo yari ari wenyine ku muhanda aryamye nta yandi makuru rwose ngiye mfite arinziho nta n'abashuti be bamusanganye nibura bari kubwatuye umuvandimwe umugeza mugabo njye nta yandi makuru ufite nonese umuta ko hari k'ahantu wamukuye twahamagaye bakavuga ko ari umumotari nonese tuvuga ko umumotari wa mbere yamutaye ku nzira ariko ukamusanga ku nzira koko ushaka kubwira andi makuru ntafite umumotari wamugaye ntiyakubwira ibintu adafite ariko mutari njyewe ngiye hano ku muhanda kugushaka byeri mwasigara mumuganiriza si byo mutari twaragushimiye rwose waramuzanye abigeje hano amahoro imana yagukoreyemo uranabonekera rwose ko umuntu ukorerwamo n'imana muvandimwe agire rwose agire ukuntu adufasha akazi reka nze umva sifu ngwino hano uri kugira ngo n'abashyitsi bakunyuzemo ijisho byeri ugiye kuzanuza nk'iki avuga gake byeri tu gakonje gashyushye kariko kose agapi kinatubitse sifu ukabona sifu ashaka kwizana ubwo zaza si yawe niyo umumotari wa ntakibazo ukabizi mbite bikora neza sifu we genda wowe muzanire byeri kuri harabwenge sawa turahita tuvugana sawa kata ya kabiri naho ubundi muta udufashije tukabona ayo makuru pe byeri zayikumena pe abantu baturutse inda umva byeri zayikumena dufashe kuko pe cyaba ari ikizindi cyangwa akavumbi kari mu ngo tubora agenda mu muhanda wose n'iyo kamanura wadufashije nk'abantu byeri niba muzizana nzimwe sizana nzimwe ko rwose amakuru
urumva nta kindi kintu giye nabarusha moto n'ukuri ese ko naswe turi abantu ejo duri mu muhanda naguze moto moto yawe yarashaje ngo nagurikira ka ko gitegeje ubundi yarizi yasoma by the way urikujonga asho no kugura imodoka akakuvana kuri moto agushaka ku moto ibyo ni byiza ariko nuse urashaka nkubwira ibyo ntazi se Amata ubundi nina akora ikintu batana akunda makuru itwo nyine nagaruka nyine nagaruka yagima nta yumfite nyine nta yumfite ukuri mane hori hose yarakigenze reka ahubwo isigare neza sawa mota kati chakira nagaruka nayo kuvuka njya kugenda none kandi kese ya mugenzi wacu yarije mamananiza ariko kuri inshuro twese ducika intege mu buryo bugaragara ku buryo twavuze duti nako twari tutagize ariko menya ubushobozi bwacu ari ahaburangiriye witonde nabonye bagenzi be kese batangiye kuyijamo sawa sawa